Hi guys, nitwa Ruberwa Emmanuel, nkaba ndo umukinnyi mu cyiciro cya mbere hano muri shampiyona y'u Rwanda. Kurikirana amakuru y'imikino kuri Halftime Akadomo Rwanda. Yes, ni box to box rero nk'ibisanzwe ni ikiganiro tuba tuganira byinshi bitandukanye muri sport tukagenda tureba gahunda zihari kugira ngo tugende twibukiranya byinshi bya bitandukanye none tugafata n'iminota nk'icumi tukagira ingingo tuganira kugira ngo turusheho kwiga ko box to box tukwizaho amakuru ko tukagira n'ikindi kintu twiga gishyashya iri shampiyona reka nkwakirwe abantu barakuzi n'ibiki byose shampiyona ya Tanzania shampiyona ya Tanzania mukangiye gukomeza ikipe ya Simba yagiye ahantu kuri birometero 818 na uryo nuramunye bakoze abakinyo barimo baragenda banaramburana banaramburana amaguru si rusange bagenda babenjoyinga ikirere hanyuma rero twihuta cyane ni shampiyona n'ubundi hano hafi muri East Africa ikiriho nuko amakipe nka Mbao irakukirana yakinye na Coastal Union n'esho bya match zarabaye amakipe nka za Singida yakinye Singida igiye kumanuka ya Singida yumvikana afite amazina akomeye ntabwo bizayorohera kugaruka muri bino bihe genda sa nkaho ndimo ndabona ahubwo turimo tujya twinjira mu kiranga n'ikinyejana cyashya cyo ko umuntu utariteguye neza ntabwo nyine corona n'ubundi ntazavuga ngo nitwaje ngo corona corona ahubwo azagenda asubira inyuma azasubira inyuma kandi azanamanuka niko bizagenda bigenda ndabonye n'amakipe dufite akina mu banyarwanda uyu munsi nibwo uri bukine turi ku tariki 24 birumvikana ikipe ya Mbeya City irabikina na Simba Sports Club ubwo harimo Medical Green n'utwo turi bahariye ntabwo ari ubanze mu kibuga rero uyu munsi n'ubundi arabanza hanze nkuko match ishize n'ubundi yabanje hanze hanyuma ikipe ya Kagera Fitness urebye kubera ko ramplasoma zisigaye nyinshi basigaye babanzamo tukavuga abandi batabonaga umwanya mbere ndavuga ku ruhande rwa Simba Sports Club kuko ni ikipe rundi gikombe isa ntagitwaje bari kubanzamo abakinnyi batarasanzwe bakina none ya minota niba bona ikipe ibonye iri kubaganza bari guhura nabo babone gushyiramo ba Bamedikagire abakinnyi bikura nkote eh babone gushyiramo Bamedikagire ubwo kuri azamu ntawo tugifiteyo irakina na Kagera Sugar Alliance na Police Tanzania nta umuntu dufitemo Biashara United na KMC dufitemo Migi nawe kuri lineup imaze gusohoka ntabwo ari bubanzemo match ishero kare ikinya ariko uyu munsi ntabwo akamaze iminsi yabanza yaramaze iminsi akina imikino y'ishuti niyo match ya championa bayiruka yari ikinya ariko ikipe ya KMC kubera ko bafite squad nini bafite abakinnyi nka 33 bakora ikintu kimeze nka rotation ariko indi Young Africans ya Namungo yo irakina na Namungo Namungo turubizi kwitozwa na Hitimana Thierry ni umunyarwanda ikinamo ba Steve na ba Stevens Gamasabo na Bigirimana Blaise Matuidi nabo ni abantu baca hano mu Rwanda tuzi ntabwo bari bukine ntabwo barasohora lineup yo kwerekana ukuntu bari bukine ariko cyo tuje muri studio tumaje kumenya studio yacu ubwo ni hano turi aho turi niho bari studio muri box to box kuko ni ikiganiro tudakunda gukorera ahantu mu nzu tudushaka ko nange mubona izo namumena muyirebe ku buntu mwabantu ntabwo rose lineup yabo irasohoka ijyanye no ku banyarwanda makuru nabo mbahaye bari gukina hano muri Tanzania n'ukuntu bihagaze nubwo gahunda imeze Simba iracyari ku mwanya wa mbere n'amata 75 akazi ikipe ya zamu na 68 hanyuma yanga ikaza na 56 urumva icyo bari kurwanda no umwanya wa kabiri kugira ngo bazasohoke umwanya wa gatatu umwanya wa kane na mungoro nayo irashaka gusohoka irashaka gukora amateka umunyarwanda agiye gusohora ikipe kugerageza muri rusange nyine bakagenda bubaka amateka hanyuma iri ku mugabane w'Uburayi nabonye David Luiz wawe yongera amasezerano ku mugabane w'Uburayi David Luiz abafana ba Arsenal nabonye batabyishimiye kuko nagiye mbona reaction nyinshi zitandukanye kuri Twitter bagiye bagaragaza amafoto batishimiye no kontra nshyashya bagiye banongera n'amasezerano ndetse n'amasezerano y'inguzanyo z'abakinnyi bagomba gukomeza gutizwa muri ino kipe babonye ko atari ibintu byishimiwe abafana ba Arsenal barashaka ko babona ibikura nkota abakinnyi bakomeye baza mu ikipe ya Arsenal rero ntabwo bishimiye ko David Luiz agaruka niko nizo reaction nagiye mbona gusa nyine yongereye umwaka umwe bamuhaye amasezerano y'umwaka umwe agiye gukinira ikipe ya Arsenal agenda nyine ko ikipe ya Arsenal n'ubundi yari ifite ibibazo bitandukanye by'abakinnyi bari mu mvune ariko mu ijoro ryakeye nibwo umuzamu cyangwa umunyezamu wabo wavunitse mu mukino uheruka ku mukino wa 30 yatangaje yuko vuba cyane agiye gukora ibishoboka akagaruka mu kibuga bitanga icyizere ko ashobora kuba ameze neza muri rusange nta byinshi babivuzeho ibindi ni uko shampiyona n'undi irakomeje shampiyona yagarukanye indi sura nshyashya abakinnyi wenda bamaze iminsi bambara Black Lives Matter ariko bisa nk'aho byakuweho bagiye gusubirana nimero zabo n'amazina yabo muri rusange nyine n'agakoryo kabaye ku munsi wa 30
Hano kumusoro tuhagaragaye n'ikindi n'irindi kosa niko naryita ku ikipe ya Burnley yagaragaje White Lives Matter. Bisa nkaho bitavuzweho rimwe nyine aho ubuyobozi butanga itangaza ati tubabarire bwa Burnley ati ntabwo twe twabikoze iki n'iki. Byagenze bite? Nyine match igiye gutangira bakimara gushinga ivi ya Black Lives Matter. Bagiye kunabona hejuru hari bana hejuru ya stade. Manchester City igiye gutangira umukino babona hejuru hari bana yanditseho ngo White Lives Matter. Induzi rwo ravuga bati ni ibiki ushaka nyine kwerekana ko n'abazungu nabo buzima bwabo nyine ushaka gukomeza guhanga nibanga abazungu barabihaza bira bintu bikaba yatangiye iperereza kugira ngo bamenye abantu babikoze kwari indege yari iri hejuru ushaka kubona yari byizemo uruhare nyine kumva ni ikindi kibazo ni ikibazo gikomeye kibazo ntabwo kiravugwa cyane ariko bagishyize ku ndege barakora isesengura ndetse banakora investigation kugira ngo bamenye ni iki kishe nyuma ya bino bintu ese gahunda ya Premier League yashyizeho mutangiye kwirwanya ya Burnley yabaye ya mbere mu kwihakana ibyo bintu ariko bakomeje kubikurikirana muri rusange ni champion rero ikomeje kugaragaza ibikura nkota abanyafrika ya Admirez yagarukanye imbaraga n'umukinnyi nyine ukomeye isanzwe gutsinda ibitego City kuko mba bifite hano City yatsinze ibitego bitanu urumva yakinaga n'ikipe ya Burnley ni Burnley Foden atsinze bibiri Raheem Sterling bibiri no bita David Silva atsinze ibitego bibiri yego Raheem Sterling ubwo yagarukanye izo mbaraga nyine zidasanzwe azafite ikipe bayirusha cyane bayitsinze ibitego byinshi cyane kuri champion abafana mu barebera mu rugo kubivuga bitandukanye agashya rero nabonye ntunganira kudushya nabonye urabona hari ukuntu match bamaze kuvuga ngo bahagara bashyinyi neza bavuga ngo kuko ndi gutera byavi kuri match ya Liverpool baba barasifuye bati mushingi uwo bita Sadio Mane bari yirutse bari kwiruka kwe kandi ntagashyira kuza ariko bigaragara inyota yari afite ni ishyaka yari azinye avuga kino kipe Everton igomba kuyibona yakubise saa metere abantu baravuga ati si utibagiye yagarutse gushinga ifi yaragarutse ariko biraryoha umukinnyi wese utabanje kwitegereza ari nk'umunyarwanda ubikoze bavuga ngo ntabwo ari abo professionnel ariko biriya nyine bigaragaza nyine ko we yaje muri match ntabwo yatekerezaga ibindi bintu yashakaga gukina yashakaga gukora ariko iriya match ya Liverpool nayo nayibonemo ibindi bintu niyo match nicaye muri nyuma y'ino mikino yigarukiye ndavuga ni se Liverpool nari nzi imbere ya corona imeze itungu nabonye ko muri iriya match umuntu ita Sadio Mane yahawe akazi kari dabo kurusha uko yakabakina minota 90 Sara ari hanze kandi buryo Sadio Mane akina ntabwo ari umuntu uvuga ngo araba single striker kuko akenshi ni umukinnyi ukina iyo afatiye baro hano yinjira muri box iyo abonye bitari bukunde ayipasa ku wundi muntu kuko niyo mu striker bafite ushobora gupasa kuko Sara ntajya pasa agupasa ariko wenda kurupa avugije induru nkabona rero ko hariya hantu gukina ari umwata kumwe ni ikindi kintu twabonye ko Sara nani Mane ntabwo ashobora gukina nka single striker muri match ngirangira abonye igitego kuko yafataga baro bakaba muriho yafataga baro ugasanga wenda asigaranye n'abadefenseri nka batatu akabura hano inzira yacamo nibaza ko hariya nayo baramunanije cyane ni ukunganya nyine bashakisha ko bakuramo andi manota atanu byibuze bakongera amanota atanu kugira ngo batware igikombe cya shampiyona niyo manota babura ubu ngubu kugira ngo baburaga amanota atandatu bakabona inota rimwe ngo bashaka amanota atanu kugira ngo begukane ikintu gikombe nta muntu nta nduru nyinshi kugira ngo bazakine imikino yindi irindwi cyangwa hanyuma rero Arsenal yongera amasezerano n'uwita Pablo Mari na Cedric Suarez mwamukuye muri Flamengo ndiye mukuru wa Southampton bari baje ku ntizanyo ariko babongereye igihe cyo kuba bakiri hariya n'ubundi nk'ibisanzwe hanyuma mu ikipe ya Manchester United nabo bongereye amasezerano n'imyaka itanu uwo bita Scott McTominay umukinnyi wo hagati mu kibuga urumva ko agiye gufatanya na Paul Pogba afatanya na ba Fred abantu barese bavuga ati se uburyo Paul Pogba yagaragaye kuri uriya mukino baheruka gukina wa Manchester United abakina na Tottenham uyu mwana ntagiye kubarenga ariko ngiye nkavuga ni uburyo nzi uriya mwana nzi uburyo McTominay ni umukinnyi mwiza Manchester United itakaba yirekura wenda igihe hari icyo bazamukorera ni uko ni umukinnyi mutoza akunda ni umukinnyi mutoza yaminiye avuga ngo uyu muntu azamfasha kuba ari bamuhera imyaka itanu igisigaye turamenye se uyu mutoza ko mukunda azahaguma kugira ngo amufashe muri iyo progress yo kugira ngo nawe azamukaseri muzima uyu mutoza abatoza bari ku mugabane w'Uburayi ikintu namaze kubona ni uko bakora projet bamaze guhereza abayobozi bakayumva neza mbona bigaragara ko uriya
uriya mutoza azaguma muri ya kipe ya Manchester mu gihe cy'imyaka runaka yemereye ko abakinnyi bazakomeza kubana kugira ngo abashe kubabyaza umusaruro nk'uko yabyigije ubuyobozi. Rero kuba umusore azakina na Paul Pogba, ntabwo nigeze ko Paul Pogba azakina imikino ya Champions League ngo akine shampiyona yose, ko byose uzagenda bahanana umwanya kandi bakora rotation bizabasha gutanga umusaruro. Hanyuma indi nkuru turi kubona iri gutrendinga cyane, inkuru y'igihugu cya Tanzania, uwitwa Bernard Morrison ni umunyagano ukinira ikipe ya Yanga, bari banamujyanye kuri match, ndetse n'uwitwa Jonas Mukude Gerard Mukude wa Simba Sports Club we ari n'umugi afite ikibazo cy'imvune, yagonganye n'umukinnyi bakina na KMC match mikari babaciye 1500 by'amashiringi banabahagarika match ebyiri barazirika. Rero uwitwa Jonas Mukude ubwo bakinaga n'ikipe ya Biashara United yafashe umuntu araniga akundi mu kibuga mutumvikana araniga kwa kuno umushinyi hari kuno uzacunga we turi ku match n'ano mu Rwanda bibaho tuvuge ndo tugiye gutera kufura ngiye nkaza ariko tugiye kwitira nkafata nka baro nshaka kuyimura wende ukaba itunsuni kuba batigirayo kuko arije bano bakiba kino makipe makuru manini bagira confidence kuko niba ngiye gukina n'umuntu wa gasoje cyangwa waki akaba ngo nanamuhemba akabara gusunisha arakuniza gutaye hari. Ubwo rero bari gukina na Biashara mu kudeniza umuntu, hanyuma na Morrison Bernard Morrison bari kumwita BMW3 nawe yaniza umukinnyi wa Tanzania Prisons bari gukina. Ahubwo gihe igihano cyaje kivuga giti ni 1500 by'amashiringi n'imikino ibiri mudakina ukayakura umufuka apana ntabwo ari ikipe izayishyura. Ni nk'uko nk'ano mu ikipe urabona nk'umukinnyi ashobora kuza kuvuga ati nyina muri Kiyovu ni igihano we cya ku giti cyawe ariko n'ikipe kikayigeraho ku mikino, urabona ngo we apana urabona ngo we mu Rwanda nabonye bahana imikino ariko kandi baguca amafaranga kugira ngo n'undi munsi ujye ufunga ngo nubwo ntari gukina ubwo ni ukuvuga ngo niba ari 1500 ni 1000 n'1000 mu mafaranga yo mu Rwanda ni 112 gutyo ntabwo ari ibintu byoroshye, numva ntacyo cyo kigabanya amafaranga nyine ya wa mukinnyi aba afite wenda kuri konti amufasha mu buzima busanzwe. Ya hari indi topic cyangwa indi ngingo twaganiraho mu gihe twaba turimo turaho mbere yuko wenda twinjira kuri topic y'uyu munsi, witwa Kwizera Olivier Umunzu umunyezamu yaramaze igihe muri Gasogi United. Ejo yaravuze yatangaje ko aganira na Flash, reka tubivuge ikintu cyo niba umuntu yarakoze ikintu tukivuge nawe yacyakoreye. Yagiye kuri Flash bamubaza ati se akaza kari muri Gasogi kameze gute, arabwira ati nge nta kipe mfite ariko kandi Gasogi biravuga nakwiye kuvuga ko ifite ni umukinnyi wabo kandi Gasogi kavuga ko imufite. Uki dusigaje kumenya reka afite tuzijajare cyangwa tuzagenda tubivaze kenisi atubwire ubundi kuki avuga ko kuki nyine badahuza Kwizera agaca inyuma y'urugo ati agahita avuga ati nta kipe fite ariko numva bivugwa ngo Kwizera Olivier afite ibibazo by'amafaranga, akeneye amafaranga ntagashaka nyine kuvuga ibintu byinshi ashaka kubona amafaranga. Kwizera kontra idasobanutse polisi yashaka kumuha miliyoni zirindwi ku mwaka, urabona nk'iyo kontra Babu yasinye muri Kiyovu miliyoni 8 ku mwaka yahumuye abakinnyi umukinnyi kuvuga ati se ninza nkagukinira imyaka ibiri ukaba miliyoni 8 kandi hari abandi bantu bari guhabwa 10 bagakina sezimwe hagati avuga ati wapi kuko bera ibintu by'imyaka ibiri birahendesha. Polisi iramubwira ati miliyoni zirindwi uradusinyira se duterera izamu, arabwira ati mutagize igize 8 ntabwo bishoboka baramureka aragiye kandi arimo arabaramo nayo azasiga kwa Kenisi kandi yarasoje amasezerano kandi Gasogi uvuga ko ari umukinnyi wayo bashaka kuba wenda kontra yasinye atayizi nyakiki ishobora kuba ikibazo, erega ushaka gusanga Gasogi ifite kontra idoze vuga ati wowe Kwizera turagufashe kuko njye nibaza ko Kenisi nawe atakubeshye kuko Kenisi nawe ntabwo yapfa kuvuga ko uri umukinnyi we nta hantu afite fakti. Hanyuma rero yarabivuze cyane, hanyuma rero undi mukinnyi uri mu Rwanda ubu ngubu niwo bita Usengimana Faustin na Hakizimana Muhadjiri baraje bajya bashyirwa mu kato kugira ngo barebe ko ntabwo bashyizwemo kubera ko barwaye korona, ahubwo bashyizemo kugira ngo ese ko bavuye hanze dushyire muri ya minsi turebe ko bashobora kuba batarandujwe hanze tubone kubarekura bajye mu buzima. Abo bose rero barahari kandi bose bari furi bamaze kuba furi basohotse bari furi kubwa karantini bari na furi mu masezerano n'abakinnyi bose ikipe ifite agafaranga ibegere basa aya mafaranga miliyoni 15 ni 15 Rayon Sports zazitanga ntiyazitanga kumva ko ikintu gikenewe cyane ku buryo Rayon Sports ari cyo yabanza gukora. Rayon Sports igomba gutsinda. Rayon Sports ibuze umukino, ibuze abakinnyi. Ndetse Rayon Sports kugira ngo yiyubake n'abafana, kugira ngo yongere yiyubake bahurire ku meza basangire. Muhagire atari muri uriya mwenda wa Rayon Sports bizagora. Ariko bagakemura ibibazo biri muri iki. Bazabikemura se gute?
intsinzi izabura Rayon Sports ihora ari ikipe iryana ifite Alex yaramuguze ifite abakinyi usumbuye hari none cyafite aba defensive bayo cyafite abakinyi bo hagati basidura cyane Rayon Sports ikeneye iki keneye kwikunga umwe hagati yabo ibyo gutekereza kujya kuzana abandi bakinyi ntabwo cyo gisubizo mura kiri muri Rayon Sports ikibazo gisubizo cyabo kihe niyo Yannick yanagenda nibyo nabyumvishije ntabwo Rayon Sports ibuza abakinyi igisubizo cya Rayon Sports no kwanzika kimuri ibazo biri mu bwabyo nta kindi abakinyi bazaza ntago baratangira ntago isoko ryarafunguka ryarafunguye rero mu Rwanda ryarafunguye muri weekend okay ni muri weekend niba ryarafunguye ntago Rayon Sports cyo cyambere akomeje kwihuta no barakugura abakinyi bafite ino yaguze turabashimiye bakoze ikintu cyiza ntago ndumufana yo ndavugira Wayawana yifana wayifana nta gitangaza kirimo ariko noneho bagomba kwicara hasi umvishije murano amafaranga ngo bazabazaguramo muhajiri nacyo ni ikintu kiza kumugwa ntago mbyanze ariko niba bagifitemo twatubozo wenda abantu nako dusa nkaho twabigiye kuba twabishyize kuba nabo tukibivuga cyane ariko niba bakibifitemo ubanze babikemure uwo mukinyi wa miliyoni 50 Paul Muvunyi kuzishyira kuri ko kuzishyira bakaza bakamugwa ni ibintu byoroshye ariko twatubaza tukontuka ariko uremera ko mu gihe Rayon Sports yaba irimo Hakizimana muhajiri mu gihe Rayon Sports yabifite byabyongera ikintu gitinyiro ikibazo cy'ikintu namaze kubona ntagira inama Rayon Sports no gusinyisha muhajiri umwaka gusikuri miliyoni 15 ugasinyisha umuntu umwaka ni igihombo intege n'ugomba kabiri ngo mbya amafaranga kandi uwo muntu ashobora kuza umwaka umwe bikanga ariko buri umwaka wa kabiri ntabwo biba bimeze nk'uwa mwaka ubu uramubwira ati hari ibyo utakoze uzamukosora se yagiye amafaranga ni menshi cyane wayaguramo abakinnyi bandi wayazamuriramo abakinnyi bakizamuka ka akademi kabo wagenda ukayashoramo ukazamura abakinnyi batandukanye ntabwo ntekereza ko yari amafaranga ntabwo nanze ko bayagura niyo za miliyoni 100 bazimugura pe ariko banze bareba igikenewe nicyo gikenewe cyangwa dukora ikindi Rayon Sports niyo nama nabagira ku musange Rayon Sports ni ikipe iryana ndimo ndajya kubona nkabona abantu bavuga ngo Kiyovu Sports ngo mu gasogi ngo APR ndabwiza kuri Rayon Sports sinivugira sindi umuvugizi wayo iriya kipe yahawe umugisha na papa ndakura iyi kipe nta kuntu utayifana zaziryana iriya kipe nta kuntu utayifana ahubwo genda gusabira bagushyira nko muri fan base abanya bakuru bashyirwa mu gatebo kamwe ngo turwanye Rayon Sports ngo tuvuge tuvuga nabi nta mutima mubi yewe icyo kintu nkurikije ibintu mbwiye ukazana n'ibintu bya papa ukazana n'ibintu bya papa ndagusabira muri fan base bakwijizemo bagushingira kiritema bigirwa n'iki n'abafana intsinzi yawe ituruka ni ku bafana iyo rero badahari ntabwo numva ko ubwo bumwe bwazatuma ubuse umufana atahamagaye mugeni Fabrice ngo mbwiye bimeze bite ndaramuka agarutsemo basomande bose ntabwo umukinnyi ajya mu kibuga afite mudi yatabona umufana ku kibuga ntabwo baba bafite mudi imeze neza rero niyo mpamvu bagomba kugira ibibazo bakemura nuvuga ngo kuri iyo ngingo y'amakipe ashaka gutakaza amafaranga kubera puresha kubera ko kanaka baguze uyu natwe twamugura birashoboka kuko mu Rwanda hari ikintu cyajemo cyo kugura umuntu umwaka umwe kuko ntabwo cyahabaga kenshi usanga ari ibiri itatu turakugura ibiri ariko dushyiramo na close ko undi dushobora kukongera nabo bagiye bifuzwa ku myaka itanu kandi bakagura miliyoni enye ebyiri n'igice aho ku gitanu ngo ni umwana ngo ufite imyaka 20 ngo tuzamufata ngo itanu ngo wenda ngo hari ikipe izamushaka iragusigira yo ngayo se wowe wamukoreye iki aho kugira ngo Rayon Sports ngo ugire inama Rayon Sports ko aho kugira igure muhajiri za 15 ishobora kuzishora mu wundi mushinga ko mukeneye kugeza umurego kabaye ko mukeneye ko aba Rayon Sports bakenereza irita kurusha gutegura biragenda gute muri rusange ntabwo nyine kuba bari gushora amafaranga ngiye dore sanse mbyumvamo wenda nawe urahita umbwira Rayon Sports ikenereza irita vuba na bwangu sibyo yego ndabyumva cyane kandi solution ni ukugura abo babona muyoreza irita nabo ushobora no kumuzana nta rezita azaguhereza ariko abafana bakamwishimira Rayon Sports nk'ikipe nkuru ikeneye rezita irazibona ite gukomeza kuba ikipe ikomeye mu gihugu ndetse no hanze no muri East Africa ni nayo bazi cyane icyo kintu kizabaho umukinnyi wese rezita izaboneka umukinnyi wese uje muri Rayon Sports abazi ko gahunda ari ugutsinda ariko hari n'abaza bakagenda batari byo mwiza kuba ari umukinnyi nta mukinnyi wamarasezera wakina imikino ibiri turabona mwiza muri Rayon Sports kugikina ubwo bagushyira ku ruhande kandi umutoza nawe bibona ko afite pressure ntabwo ntekereza ikintu cya mbere Rayon Sports kugira ngo izakomeze ibe ikipe ikomeye ni ukubanza ba bantu bayifashaga igasigasira uwo mubano ikabanza uwo mugihe ikintu ntekereza ni ukugira uwo mubano kuko ntekereza Rayon Sports yagiye igira ibihe bibi
ikabisohokamo mu buryo bworoshye kandi mu gihe cyose iyo sport imwe ifite ibihe byo gutsinda no kugira gute igira ibihe bibi yakuka kukira ibihe bibi n'icyo nekeza niba haciyemo kano gahe ko kuba bataragize ibihe byiza ikeza ko bakwibabanza bakiyunga bakajya hamwe ntihandu uzajya kubona faza rirarangiye Roberto yaragarutse n'urugero akaje undi mutozo uzamura ikipe ikagaruka mu makipe y'ibihangange ntabonekeza ko no kuvuga ngo birasa nkaho ngo bya bibiri kure ariko nikeza ko wabanza no kuvuga ngo tujyaniye n'uburyo rekitima ziri gukorwa n'uburyo amakipe ari gushora amafaranga menshi ku bantu batabanje gutekereza babanze bakora imibare mbere yuko bashora umenye ngo ngiye kugura rek kuri 2015 asiga iki azasiga iki tunarabyumvikana ati niba tugiye kugura 2025 cyangwa 15 turaba tuguhaye zirindwi iyi championat tugiye kujyamo nirangira uhagaze gutya na gutya tuzayaguha tuzaguha ndasiga nyine biraterwa bareke ku kumvokana kayakoze ibintu nangira mu competition muri transfer kandi turi no mu bihe bya corona ntago ari ibihe byo gutekereza gukora project zihuzo guhubuka iki kintu ngiye nekereza Rayon Sports agombye gukora naho ubundi ibindi bizaza kandi tsinzi yo barayihora na barayigendana ikipe nka Kiyovu mu kwitegura nyine ikipe izabiryana ntago twiteze kubona Kiyovu itakaza umukino ku buryo bworoshye ikipe igomba kuzabiryana kubona ikipe ya APR yongereye amasezerano Mohamed Adiri no kubona ikipe izakomeza kugira bwa bumwe busanga mwono ikagenda idatwereka ishusho ridasanzwe ku ruhando mpuzamahanga niko kazi gakomeye ubundi ya APR kubera twa gikombe idakubibisiko nge simbibara nge bira ntabwo mbibara ibintu bishoboka cyane ndayishaka simbi manuke hano batere birangire match irangire tuvuge ati APR irakomeye kuko APR kuvuga ngo yenda ngo yahuye na Gicumbi yahuye na Mukura yahuye n'iki cyaje kubona politique yo gukinisha abana b'abanyarwanda tuvuge tuti itanze umusaruro kuri ubu kuko neka nkubwiza ukuri ariko ngenda ibintu byo gukinisha abanyarwanda ndabyemera kuko na Jimmy Gatete niwe waduhaye icyafuko ni umunyarwanda nta wundi muntu urabikora ya ndabyemera ko cyose APR yagiye ibikora yagarukiye mu mikino yo hanze ariko ubu ngubu byarahindutse APR yashaka rezilita mu gihugu no hanze Adiri nawe masezerano yavuze ko APR igomba kwigeza kurashoboka mu ki atari nka yavuga ama Kristo ariko niho tugiye kuvuga tuti dore ya projet ntabwo ari kwitega iminsi tugiye kureba se abakinnyi beza b'abanyarwanda beza b'intorano bakugeza kure ku rwego mpuzamahanga kandi batojwe guhatana ku rwego mpuzamahanga no mu Rwanda muri rusange bizadufasha ubwo ingingo yari ngiyo amakipe mwitondere transfer muri gukora abanze uburebe ese umuntu azadusigira iki harasabwa iki ese nta kuntu niba tumwemerera ya tukaba tumuhaye ya tukamubwira ko nadakora ibi ngibi tutazayamo reka dusoze ni half time ikiganiro cyari box to box eric reka bandika ibitekerezo muri comment cyane utubwire uti ngira ngenda byumva gutya wandika uvuga uti Rayon Sports yamuhe nta kibazo eric ibyo avuga ati arabeshya atariko wari kuvuga ngo arabeshya vuga ngo byagumye uvuga ngo ABC uvuga ngo bimeze gutya kugira ngo dufatanyirize hamwe guteza imbere siporo tunaganira basketball tuzayigarukaho ndetse na volleyball n'indi mikino rusange ntabwo ari football gusa indi box to box of course ikiganiro mukunda muri benshi